Iki kiganiro tugiye kureba ku mateka ya genocide yakorewe abatutsi ku Mayaga ahangaha ni mu cyahoze ari komine Ntongwe. Birashoboka cyane ko n'uyu munsi waba ari hutuye cyangwa suka butuye ahandi ariko uzi amateka haba ari imbere ya genocide mu gihe cya genocide muri komine Ntongwe. Ukaba uyu munsi wibuka wunamira abawe bazize genocide muri mu cyahoze ari komine Ntongwe. Ariko muri iki kiganiro ndi kumwe n'abatumirwa bari buze kudufasha kumenya neza amateka yo ku Mayaga mu cyahoze ari komine Ntongwe. Reka mpe ikaze bwana Alexi Rusagara. Waramutseho neza Alexi? Sene, waramutse neza. Yego, igitondo cyiza. Urakoze, nawe igitondo cyiza. Alex rero akaba ari umwe mu bagize itsinda Amayaga Genocide Survivors Foundation aho n'abarokotse genocide yakorewe abatutsi ku Mayaga bavuze batereka twishyire hamwe kugira ngo dukomeze duterane imbaraga tuzamurane mu buryo ubwo ari bwo bwose. Hari turi kumwe kandi na Theogene Rusanganwa. Waramutseho neza Theogene? Ntabwo abantu bakumvise. Waramutseho neza Theogene? Yego, igitondo cyiza. Theogene nawe abana na Alex muri iri tsinda Mayaga Genocide Survivors Foundation. Baraza kutubwira byinshi ku birebana n'amateka, cyane cyane amateka kuri genocide yakorewe abatutsi ku Mayaga. Birashoboka cyane ko waba waravutse nyuma ya genocide ukajya wumva abantu bavuga amateka kuri genocide ukumva ntabwo bisobanukiwe neza. Ababyeyi bawe bakakubwira bati twebwe tuvuka ku Mayaga, wari ufite bene wanyu benshi, wari ufite basogokuru bawe banyogosenge, ariko uyu munsi ntabwo bakiriho kuko bazi genocide. Ukaba wumva wifuza kumenya amateka. Ni byiza cyane nk'urubyiruko cyane cyane kujya mwumva amateka nk'aya ngaya kugira ngo mumenye impamvu ya genocide, mumenye uko byagenze, bityo ube uwa mbere mu kurwanya ingengabitekerezo ya genocide, cyane cyane ko muri iyi minsi hari guhangana gukomeye n'abashaka gucengeza cyane cyane urubyiruko babacengezamo ingengabitekerezo ya genocide hakoreshejwe ikoranabuhanga. Mu gutangira iki kiganiro Theogene, banza utubwire nk'abantu batazi Amayaga cyangwa se batari bazi komine Ntongwe, imbere ya genocide hari ahantu hameze hate? Abaturage bari batuye Amayaga bari abantu babanye bate? Basangira iki? Babayeho bate? Murakoze cyane. Mbere na mbere ndagira mbanze mbashimire kuba mwadutumiye kuganira kuri uyu munsi kuko iwacu ku Mayaga muri mu cyahoze ari komine Ntongwe. Uyu munsi wo ni umunsi navuga w'amateka akomeye kuko niho habereye icyo twise imperuka, kuko habereye ubwicanyi buremereye. Ariko ngiye ku cyo mwari mumbaje. Nimukomere cyane. Murakoze. Nagira ngo kandi mbanze nanihanganishe abavandimwe, inshuti, abarokotse genocide yakorewe abatutsi, by'umwihariko abo ku Mayaga turimo kuganira uyu munsi. Mbakomeze kandi mbabwire ngo ni bakomere, dufite igihugu, dufite ubuyobozi bwiza. Uyu munsi turi mu nzira nziza ituganisha heza. Genocide ntizongera kubaho ukundi kuko twese twamenye ikigomba gukorwa, twamenye uko tugomba kwitwara, imibanire n'amateka yaranze igihugu cyacu twarayamenye. Ngiye rero ku cyo mwari mumbajije kijyanye n'amateka y'Amayaga. Amayaga buriya ni magari. Ariko mvuze ku cyahoze ari komine Ntongwe, nacyo kiri mu gice cy'Amayaga. Komine Ntongwe ubundi yari igizwe n'amasegiteri yari iki 13. Uyu munsi hari ubundi mu murenge wa Ntongwe ndetse n'umurenge wa Kinazi. Ndetse n'ibice bimwe bifashe ku karere ka Nyanza, ariko ni ibice bitoya. Ariko nanone hari n'utugari tugeze nko kuri 2 turi mu murenge wa Ruhango. Uyu munsi ni mu karere ka Ruhango. Utwo tugari ni Musamo ndetse na Gikoma. Ariko uje umurenge wa Ntongwe wose ukaza umurenge wa Kinazi, aho hose hari muri komine Ntongwe. Nihuse rero uko mwari mumbajije imibanire y'abanyarwanda mbere ya genocide yakorewe abatutsi. Ntabwo ndi mukuru cyane, ariko ndi mukuru kuko genocide yabaye ndi mukuru. Nari ngize imyaka hafi 19, nayiburagaho ukwezi kumwe ngo nyuzuze.
urumva ko nda hari byinshi nabonye yego ashoboraga kureba ukabona ibintu bibaho je rero mbyiruka niho navukiye mbyiruka nasanze abanyarwanda babanye neza habaga umuco mwiza habaga udusozi tugenda turanga amateka y'imibanire je nguhaye urugero nkaho mvuka hari agasantre twitaga Rwanda nagiye mbaza abantu bakuru ese kuki hiswe Rwanda bansobanurira yuko hari ahantu abantu bahurira babana neza hari amahoro hari umutekano abantu basagira bishimye ariko ngendeye no kumirimo iranga abanyarwanda cyane cyane ubuhinzi n'ubworozi nabyirutse nsanga abantu impande zose abahutu abatutsi batunze inka abantu baragirana bashora ku mabuga amwe noneho mu gushora habaga icyo bita gushokera inka ku musozi habaga umuntu mukuru runaka washokeye inka akaza gushoza abashumba bagashora inka nta mututsi washokeraga inka ngo yuhirize abatutsi gusa cyangwa umuhutu washokeraga inka ngo yuhirize abahutu gusa nibyo by'abahutu n'abatutsi twabimenye dutangiye kwiga kumwe bavugaga ngo abahutu bahani muhaguruke abatutsi bahani muhaguruke urebye ubwo nari mvuze ku bworozi reka mvuge no ku buhinzi ku buhinzi amayaga n'ahantu heza hera abantu bakundaga gukorera hamwe buriya kwishyira hamwe ni byiza n'uyu munsi nta burya nta muntu wigira hari umuco nasanze witwa ubudehe ariko si ubudehe uyu munsi turimo tuvuga bwa none ahubwo ndavuga bw'icyo gihe si ibyiciro by'ubudehe ndimo mvuga habagaho umuntu umwe akenga inzoga akararika babyitaga kurarika akararika abaturanyi bakazaza kumuhingira hari benshi bakaza kumuhingira ari benshi bagahinga bagasangira ya nzoga yenze hanyuma bamara kuyisangira bakabamuhaye umubyizu uhagije bamwe abagabo bahinga ndetse abagore nabo batera intabire bagasangana umuco mwiza aho rero nta umuhutu wararikaga umuhutu gusa nta mututsi wararikaga umututsi gusa bose bararikanaga kandi babanye neza nyuma rero haje kujya habaho guhinduka urumva hariho politike navutse muri Repubulika ya kabiri kuri leta ya Habyarimana uko nduva ntabwo tujya mu mateka uko twagiye tuyiga tuyaganirizwa muri no muri ibi bihe cyane cyane hari uko amateka noneho yagiye yubakwa n'izo leta ya Kayibanda ndetse n'iya Habyarimana hari uko noneho bagiye bohereza abantu baza gutura aho hantu kubera impamvu bateganyaga aribo bagiye bazamo n'abagiye batuyobora barimo nk'abakagabo turaza kumugarukaho tuvuge uruhare rwe mu kurimbura abatutsi muri Ntongwe sinzi niba naba mbivuze mu ncamake mbaye nk'uzotojene ibyo akubwiye nibyo ijana ku ijana iwacu ku mayaga hari yavuze n'uyu munsi n'ahantu ahora hatoshye n'ahantu hera cyane kandi gitangaje hera ibintu byose ntago havangura ibirayi birahera ibishyimbo amashaza unyobwa igihingwa cyose kiba hano mu Rwanda kirahera icyo kintu cyatumaga ko yarahera cyane habaga n'amahoro ngira ngo nibwo nabiza abantu benshi bavuga ko ubundi ku mayaga bahita ku mahoro n'amasabo yarabiririmbye ikindi kintu yavuze nongeraho kubera ko heraga cyane hakaba imyaka hakaba ibiryo hakaba amata abantu bose babanaga neza nibyo yageze gukomozaho ni ukuvuga ngo ubundi ntibabasha gutandukanya umuhutu cyangwa umututsi kubera ko babaga bafite ibyo kurya bafite amahoro ntago basha gutandukanya umuhutu cyangwa umututsi babanaga ndetse abari batu cyo gihe twebwe ntago twari tubashije kubisobanukirwa nicyo yararangirijeho ibyo byaje gutuma bitewe na leta yaririho ibyo yari imitegura yagiye ifata abayobozi bagishijwe batrenze uburyo bazakora genocide bakagenda baboryanta ku mayaga arimo baba yavuze bakagabo bita ba superfect colony babohereza ku mayaga kugira ngo noneho baze gutegura genocide kuko abantu bari babanye neza nta muhutu nta mututsi abantu bose bazo n'umwe umuntu yahingishaga hutumira abantu nka 30 akabaha juste akabaha urwagwa cyangwa akabaha amata y'amacunda ndibuka ko bacu bajyaga bacunda bakabaha amata bakabaha amavuta bagahinga nk'ahantu hanini cyane abantu nka 30 by'ubudehe yavugaga urumva rero iwacu bari babanye neza ku mayaga utamenye umuhutu n'indi umututsi n'inde ariko no leta mu gutegura genocide yo yagiye yohereza abayobozi kabareza burugumestri kohereza superfe babyigiye
noneho baza no kohereza n'abarundi bashyira inkambi mu buryo bona byari byarateguwe ariko baratozwa bahabwa imyitozo kugira ngo bazaze kugera ku matariki yo muri genocide nicyo najya wonongereho urakoze cyane Théogène reka noneho tujye mu gihe cya genocide cyane cyane ko kuri iyi tariki uravuze uti amayaga nibwo twagwiriwe n'ishyano abantu bari babanye neza mu mahoro basangira arabahinzi araburozi bafashanya itariki nk'iyi ngiyi byagenze bite kugira ngo noneho ba bantu abantu basangiranaga umuntu wabonaga ari umuvandimwe imwe wawe utabasha no kuvuga ngo uriya n'umuhutu uriya n'umututsi bashyizwemo bate ubwo bugome kugira ngo uwo mwicaranaga ahindukire abari gukwica murakoze cyane cyo ndumva ni ikibazo cyiza ariko numva munyemereye nasa n'uhera imbere gato ko buri ingenga bitekerezo ya genocide ifite uko yagiye yigishwa uko yagiye itozwa abantu gahoro gahoro kugira ngo bacengerwe bazagere cyaje gihe cyo kwanga umututsi bamubonemo undi kugira ngo bakunde bamwice reka wenda mvuge nko ku uko kuntu mu mashuri baduhagurutsaga batangira kujya batwigisha n'amateka bakutwigisha ngo kuntu abatutsi baje mu Rwanda abahutu ko baje mu Rwanda nk'iyo urebye nawe ushyire mu bwenge urebe iyo bavuze ngo batwigishanga abahutu baturutse muri Chad ngo abatutsi baturutse muri Ethiopia ese umuntu yaturuka muri Ethiopia uva muri Ethiopia uzaza ugere mu Rwanda ngo yaje aragiye inka izo nzira zose aho yanyuze ntawe ahasigaye kuki utava muri Ethiopia ngo wende uzugere muri Tanzania ngo ubwire ngo hawe hasanze abatutsi hawe hasanze abahutu bavuye muri Chad ngo bahinga basanze mu Rwanda mu gihugu gitoya niho baje guhurira nta handi bagiye basigaraho mu mayira nyine n'amateka yaragoretse yari amateka abiburwango bakagenda batugaragariza uko ngo batutsi ari inzoka iki ibyo ni byo byatumye hagenda habaho kubiba rwa rwango rukomeye bigatuma nyine abahutu bagenda bumva yuko batandukanya n'abatutsi bagenda bagaragaza ko umututsi atari umuntu na ya mategeko nako murayazi sinirwa njya ku ya mategeko 10 ya gitera ntari byinshi byagiye biba urwango ariko kuko wende gihe kiba atari na kinene ngaruke kucyo mwari mumbwiye nze ngere kuri genocide nyirizina buriya muri ku itariki ya gatandatu indege y'uwari president Habyarimana imaze guhanuka bukeye bwaho niho twabimenye dutangiye kubimenya abantu ukabona bari mu rujijo abantu bose ubona bahungabanye none habaho amabwiriza ya leta avuga yuko abantu batagomba kuva mu ngo zabo tuguma mu ngo uko bisanzwe ariko abantu ubona bari mu rujijo bafite ubwoba ariko hari abahutu bagiye bigishwa bazi ibigomba gukorwa kuko bari barahawe n'ibikoresho turabazi bamwe hari nk'umuntu nzi twari duturanye abana be bajyaga bavuga ngo yabitse umuhoro wo gutema imitumba ibyo yabivugaga kera ari abana babona abana biwe bakabivuga ngo yabitse umuhoro wo gutema imitumba uriyo mihoro yari yarateguwe barayihawe bazi ibigomba gukorwa nyuma rero mu matariki 8-9 abantu bari bagifite ubwo bwoba nibuka hari umugabo twari duturanye wari bavuga ku bwene gihugu bwe yari umurundi ariko namenye ubwenge musangaho ngira ngo yari yaramaze kuba nk'umunyarwanda atangira rero kujya ahagarara nko ku musozi ngo hanyuma se ngo ko nta bantu mbona bahungara urumva yabaga nawe afite message arimo aha abaturanyi impande zitandukanye Habyarimana atarapfa ubu yaramaze gufara mu matariki nk'8-9 noneho uko akomeza bivuga gutyo afite abandi bakorana gukumva ku misozi hakurya abandi ninjoro barakoma induru bavuga amagambo nk'ayo ahembera ubwicanyi niko byageze nko mu matariki nk'11-12 niko batangira noneho gushishikariza abantu ngo babure umesera abo babaga bagenda najyaga mbona imodoka ya komini itambuka niko bagenda nyine bafite uko bakorana n'abari bakonseye b'amasegiteri yego ubwo niko bamobilizaga abantu kwica icyo gihe rero abatutsi batangiye kugira ubwoba nabo batangira kwiyegeranya
bagahungira kudusoze dutandukanye nabo bakishyira hamwe bati igihe hagira iki tubaho natwe twirwaneho niyo mpamvu nagira ngo ngaruke wenda mvuge nko kudusoze tumwe na tumwe yego nko kugasoze ka nyiranduga ni igisari ugiye nko kuzantunga mu kayenzi hari muri Nyabitare ugiye nka za gacuriro hakurya ho za Nyakabungo aho hose n'ahantu hagiye hagaragara aho abatutsi bihurije hamwe kugira ngo bagerageze kwirwanaho ariko noneho abandi nabo batangira kubona ko hari bashaka kubacika niko batangiye kubagabaho ibitero abagabaho ibitero abandi nabo bakirwanaho rwose bari nabo bari abantu bihagazeho barwanisha intwaro zihe amabuye imiheto ababagabagaho ibitero rero bakazana intwaro zikomeye bazanagamo na za grenade kuko hari abari barabitojwe habaho kwirwana ariko ntibashobora kubatsinda abahutu ntago bashobora kuza ngo batsinde abo batutsi hanyuma abayobozi babonye ko bikomeye nibwo bigiriye inama wari superefe koloni araza akajya agendana na Kagabo bagenda bajya ku iyo misozi aho bahuriye barabwira bati intwaro zanyu ni muzizane nimuze tubajyane kuri komine tubarindira umutekano ariko bwari uburyo wo kubareshya ngo bose babazane babashyire hamwe babashyize rero hariya kuri komine ubu ni ku biro by'umurenge wa Kinazi barabegeranya aho hose hagiye hagaragara izo mbaraga bose baragenda barabareshyareshya barababeshya babazana kuri komine babazana n'amatungo yabo barangije ubwo icyakurikiyeho nko kubafungira amazi n'umuriro niko nabe nuko iki giye niko umuntu yabivuga nta muntu ushobora kuhava ngo ajye gushaka icyo kurya nta muntu ushobora kubona amazi ariko ahubwo bakabagabaho ibitero bashyiramo n'abazampunzi z'abarundi rero nazo zari zarazamwe hariya zahazamwe naho buriya ku mupango byanze bikunze abatutsi rero batangira kwicwa gake gake gutyo babagabaho ibyo bitero bitandukanye ariko tukanashima uko abantu bitwaye icyo gihe n'umwana n'abagore bakafata ibitenge byabo bakarundama amabuye bakegereza abagabo kugira ngo bajye guhangana n'ibitero kandi bakabitsinda ibyo rero bikaba byaraduhaye isomo kuko buri muntu wese yabaye umurwanyi tujya kurwana n'ibyo bitero atangira avuze ko kwa aya matariki y'21 aribwo habaye nk'imperuka abantu benshi bakicwa impamvu ibyo ngibyo yarimo avuga kudusoze dutundukanye avugaga ntunga mu Kayenzi Gisare na Kibanda kuri Nyanduga abantu bagerageza kwirwanaho urumva jenoside igitangira ku matariki 7 nk'uko n'andi hose yatangiye bajyaga kwica abantu noneho bagenda biyegeranya kudusoze dutandukanye abatutsi bishyira hamwe interahamwe zajya kubica bagasanga abatutsi bafite imbaraga bakirwanaho interahamwe zigasubirayo tariki 7/8/10 bagenda bagerageza inshuro nyinshi bigeze mu matariki 15 babonye ko abantu birwanyeho ndetse badashobora no kubica ngo babishobore nibwo nibyara bavuga burgomestri Kagabo na superefect kwa koloni bakoze noneho mobilisation yo kugenda kuri buri gasozi bakababwira babandi bari kwirwanaho ati rero turabona ko bitero bigera hari byinshi muze tubajyane kuri komine tuhabarindire noneho bagiye bafata abantu bose kudusoze dutandukanye habaho kuri Nyiranduga haba ntungamo ya Kayenzi udusoze twose dutandukanye muri Ntongo bagenda babashashikariza ati noneho muri guterwa kandi twashaka kubabonera uburinzi muze mwese tugende tubegeranye ahantu hamwe tubashe kubarinda ariko mu by'ukuri ntabwo bwari ubwenge bwo kubarinda ahubwo bagira ngo babashyire hamwe noneho bareba uburyo kibazabarimburira igihe kimwe ubwo nibyo narimbaye nk'uwuzuzeho Theogene kugira ngo agende asatira noneho ya matariki yo kuri komine yego urumva ko babanje no kubicisha inzara babanza kubaka ibyo bifashishaga mu kwirwanaho amateka kuri jenoside ni maremare cyane bwakwira bugacya n'ubuhamya bubabaje n'ubuhamya bukomeye buri muntu wese aba agomba gushaka umwanya agashaka umuntu wawe ukamubwira ubuhamya kugira ngo nawe ubwe biramuruhura nawe ubwawe ukamenya uko ugomba kwitwara ariko hari umuntu Theogene wakomeje kuvuga burugumestri Kagabo tuzi ko abagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi hari abagiye bakatirwa n'inkiko barafatwa barafunga uyu Kagabo we bimeze bite byagenze bite nawe yarakurikiranwa agahanwa ku byaha yakoze muri jenoside kugeza uyu munsi Kagabo tuzi ko nawe yagiye ahunze ahungira mu cyari Zaire
ntabwo yigeze agaruka ariko tuzi neza ko isahiye ryo yose ashobora kuzaboneka nawe agashyikirizwa ubutabera kuko yakoze amabi mu cyari komine nto yakoze amabi kandi yafatanyije n'abari abakonse yuko twavuze burugumesire na superfe ariko n'abakonse yuko segiteri zari 13 ubwo aho aho navuze ni kutwo dusoze ariko n'umuyandi masegiteri naho niko bamobiliza bagendaga bamobiliza ibitero bikabatera noneho bakabakurura bose bati nimuze tubegeranye nta kibazo abandi nabo bakakubona ko bashyirwa barengerwa n'ubuyobozi nabo bakaza barabegeranya rero hari naho kagabo yafataga nk'abantu bagabye ibitero akabafata akabambika amapinga akabashya mu modoka ya komine ati dore rwose mbatwaye kubafunga kugira ngo abereke ko ari gutanga ihumure cyangwa abajisha abereke koko bagiye kubaha kukubagirira uburinzi ariko mu by'ukuri ntabwo yabafungaga bageza kuri komine n'undi akabarekura ko ari nko kujisha ba bandi bari birwanyeho kugira babone koko bwa butegetsi buri kubarinda noneho niba babwira ngo nimuze mujye kuri komine tubarinde ubona ko bazi turibuka tukavuga amateka ariko kandi tugamije kwiyubaka uyu munsi imyaka 2028 irashize turi mu 2022 reka turebe ku kirebana n'ubutabera muri rusange ubundi umuntu wakorewe icyaha nk'iki ngiki cya genocide ikintu cya mbere kibanza bakeneye no kuhabwa ubutabera ubutabera ni ikintu cyagutse hari uguhana abagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi se mu mayaga amubona abacitse ku icumu rya genocide uyu munsi muravuga muti rwose twahawe ubutabera ku birebana n'ubutabera nta kibazo cyangwa haracyara hari ibibazo mwifuza ko ibishoboka byabonejwe ibisubizo turashima leta yacu kubera uburyo bushoboka bwose yagiye idufasha ifasha abanyarwanda muri rusange cyane cyane kubijyanye n'ubutabera turazirikana ku nkiko gacaca buri nkiko gacaca zafashije gutanga ubutabera muri rusange kandi ku bantu benshi uyu munsi rero nk'abandi banyarwanda twese turanyurwa n'icyo leta yadufashije n'icyo leta yakoze kubijyanye n'ubutabera guha ubutabera abarokotse genocide yakorewe abatutsi ariko gusa nubwo tuvuga kuri icyo cy'ubutabera muze kutwemerera tuze kugaruka no kuri itariki uyu munsi nyirizina tutaza kuba twava aha tutavuze byatubereye byiza kuko twahuje umunsi itariki yewe n'amasaha ntabwo dushobora kubyibagirwa kuko birajyana nabyo cyane cyane ko mufite na gahunda yo kwibuka mu kwibuka mukazanashyingura impamvu nari mvuze kubirebana n'ubutabera ni ukugira ngo hari ikibazo kigaragara ntabwo ari mu mayaga gusa n'ahantu henshi aho abantu bavuga bati ubutabera twarabuhawe ariko turacyafite ikibazo cy'uko hari imibiri y'abacu kugeza uyu munsi abantu batari babona ngo bashyingure nagira ngo nacyo tukirebeho ese mu mayaga muri ntongwe uyu munsi cyo kimeze gitanyuma turagaruka kuri itariki nyirizina ya uyu munsi natwe ni nk'ahandi hose mu gihugu urabona ko kugira ngo tubone imibiri y'abacu tuyishyingure mu tuyihe icyubahiro yambuwe biracyari ikibazo ahantu hatandukanye muri iki gihugu aho unyuze hose urabyumva ariko nge nkabona ko mu murongo mwiza leta yacu yatanze kuba abantu bagira ukuntu tuhura tukaganira gahunda ya Ndi Umunyarwanda izagenda idufasha kubona aho abacu bagiye bagwa kugira ngo tubashyingure mu cyubahiro kuko n'uyu munsi turacyababona buriya kwigisha ni uguhozaho kandi ntabwo abantu bahinduka pafu bigenda gahoro gahoro twizera ko ababikoze buhoro buhoro bazagenda batwereka aho abacu bari kugira ngo tushobore kubashyingura mu cyubahiro icyo kizere dufite yego ibyo byari birebana n'ubutabera genocide yagiye ikorwa mu bice bitandukanye ntabwo yabaye umunsi umwe ariko buri gace kagira umunsi w'umwihariko wako aho abantu bavuga bati uyu ni wo munsi twavuga ko ishyano ryaguye cyangwa se byari bikomeye cyane iwacu muri ntongwe noneho kuri iyi tariki 21 z'ukwezi kwa kane ari byo Theogene ibyo uri bwibuke Alex byari bwibuke urabitubwira iyi tariki ya 21 iyigeze muri ntongwe imitima y'abantu cyane cyane abarokotse genocide yakorewe abatutsi bameze bate baba bibuka iki n'iki kibabaje cyane cyangwa se amahano yaguye kuri iyi tariki ku buryo buri wese yicara akavuga ati iyi tariki ni ishyano hano iwacu nubwo bari muri
mirongo cyenda na kane ni iki Inesi urakoze kumbaza icyo kibazo gusa ni kibazo kigoye iyo twinjiye ku itariki ijoro ryo ku itariki 20 n'itariki 21 kuri komine Ntongwe hari ibintu ubundi umuntu avuga ati ntago nabona uko mbivuga nubwo umuntu agerageza agashenguka agashira ariko agapfa kuvuga ariko ayo matariki na matariki yarakomeye wende icyo ndi buvuga ho gato inyuma nuko twatangiye tuvuga ikintu bagiye aba wari burugumestri Kagabo wari superfe koloni bakoresheje imbaraga zose zishobora kugira ngo abantu babashyire kuri komine ko bagiye kubarinda ubwo rero byagiye kugera ku matariki 19 ku itariki 20 kuri komine hari hageze abantu barenga 70,780 kuko impamvu bari benshi kuri komine Ntongwe ko ni komine isa nkaho yari iri hagati na hagati hazaga abantu bavuye ku mugina akaza abantu bavuye mu Bugesera akaza abantu bavuye ahantu henshi hatandukanye nagira ngo rero wenda nyirizina kuko noneho iyo tariki Theogene we yari ahari kuri komine Ntongwe aze kwinjiramo none hatubwire we byibuka ariko muri make yanagahinda gakomeye ahantu hari abantu bangana gutyo navuga ko nka 90% bose barapfiriye ntago harukotse numwe kuko bakoze strategy ishoboka yose barabiteguye bazana na police bazana abajandarume aba barundi bagiye gutira imbaraga hane ntago abantu biwacu bishwe n'abantu n'intere hamwe ziwacu Ntongwe gusa ahubwo uwo munsi nyirizina bagiye gukodesha abajandarume baturutse Nyanza bagiye gukodesha abantu baturutse ku mugina bose n'abavuye mu Bugesera baraza kugira ngo bakore icyo bita imperuka kuri komine Ntongwe na Nyamukumba Ndagira ngo ngaho no Theogene aze kuyinjira kwa yo mutari. Na tubwire wowe nk'umuntu wari uhari wari na mukuru w'imyaka 19 umuntu aba yararenze n'ikiciro cy'abana ubu ufite byinshi wibuka wabonesheje amaso yawe byagenze bite nubwo ari ibintu bikomeye udusangiza ayo mateka. Bo murakoze. Ubundi hari uburyo byateguwe naye nabivuze sinza kubitindaho. Ariko mvuge gake cyane ku buriya ku moyaga hari hatuye abatutsi benshi aho nuko leta zagiye zibirukana zibacira mu Bugesera uko kuntu bagiye bimuka nyine birukanwa hari bake bagiye basigara nk'hari ariko abantu bari yegeranyije imiryango yaragutse rwose imbaraga zari zihari ku buryo uko Alexi yarabivuze ntabwo intera hamwe zari yazashobora kutubasha kuri komine twarabaneshaga igihe cyose kutwarwanaga abana bagora basaza abakecuru ubunibuka umusaza watuberaga ku isonga wari uzi kurasa umuheto cyane Imana imuhere uko ridashira umusaza witwa Gahima yari n'umusaza ufite ubumuga ariko yarazi kwankadara abantu akamenya kubwira ati nyabuneka bamwe munyura ha mugire gutya agaforo umuheto akabirukana rwose natwe tugakoresha mubuye ayo ni amateka ariko reka ngaruke nyirizina ku mbere ya matariki ubu aho bitero byazaga ni mu ya matariki 12 kuzamuka noneho bigere ku ijoro ryo kuwa 20 uko Alex yarabivuze mbere yaho gato hari inama yabereye igitarama iyo nama yabereye igitarama navuga ko ariyo yabaye karundura mu kubitegura kuko n'abayobozi guverinoma yari iri igitarama bafite ukuntu babipanze babipanga mu buryo gushaka izindi mbaraga za gisirikare noneho superfe navugaga koloni ndetse na burugumestri Kagabo bavuye mu iyo nama bo bahise Nyanza kuzana abajandarume n'abajandarume baza kubafasha haza n'abasirikare noneho mu kugira ngo baturangize neza tutanabimenya hakagira ababacika baraje imodoka zibazanye ubundi uturuka Ruhango za Kinazi mu muhanda umwe ariko baradeviye banyura ahitwa za Nyaruramani hafi wa Alexi babajyana kuko bose babaga baragiye babigizayo nta na telefone yabaga batanga amakuru babajyana ahantu hitwa Imutima na gasozi kari hakurya ya komine naho hitegeye babajyana aho noneho bajya gupanga uko bari buturangize ubwo rero iryo joro ryo ku itariki 20 babanje ku navuga kutu nukugota barabanje baratugota grenade ziterwa impande hirya hino wumva imihoro batema kandi nta urasohoka n'ubundi bakakwica duhera mu rwagati noneho uko baraye batema ni nk'isohotse gato bakumva inkiboroga nayo nabyo birababaza iyo umuntu yibuka umuborogo wari uri hariya
ubundi kubivuga biragorana kubyumva biragorana natwe biratugora kuko ni kuri uyu munsi nyirizina no mwijoro ryakeye amagrenade ibipanga induru imiborogo impande n'impande abana barira bese byari bikomeye ariko noneho bukeye mu gitondo nibwo noneho babikoze navuga babiteguye nyine byari biteguye mu buryo bwa gisirikare ntabwo ari bwa gisivile kuko noneho badukoreye inzira ngo batubwire ngo batujyanye kuri superfeitire uvuye kuri commune ugiye kurundi rwego rwisumbuye niho wumva ko uri bubona umutekano noneho batwereka inzira turi bunyuremo mu muhanda ariko babicaga ni nabo bababwiraga batireka tubimo ni burugumestri na superfe ubu superfe nyine aratwereka ko ari we muntu w'igihanganye ati mujye hariya niho tuzabarindira urumva muri make ugabona abarokotse abatarishwe iryo joro nibo babwiye bati muze mujye kuri superfect ariko abantu bari benshi cyane muri make urumva burugumestri we yateguye itero cyane ijoro bakora ikintu kimeze nk'imperuka batera amagrenade bararasa baratema bigeze mu gitondo basa nk'abarekeye waraza aravuga ati ti hano baraye babishe baduteye baturushije imbaraga noneho nimuzi tubajyane kuri superfegitura ndabona hano imbaraga zimbanye nkeye nicyo ngicyo yaravuze noneho iyo nzira ahantu hari ikibaya cya Nyamukumba niho batwerekeje niho hari inzira abantu bose babashyize ku murongo impande zose hari abantu hari intera hamwe n'amahiri n'imipanga n'ibikoresho bindi byose byo kutwica noneho bashyizeho n'amabariyeri impande n'impande nuvuga ngo badukize mu cyerekezo kimwe nta muntu uri bubone aho akatira noneho badutega hakurya hafi muri Nyamukumba hirya bashyiramo bariyeri ku buryo noneho niba nahagera abahageze babahagarika bya bindi rero navuze ko bipanze gisirikare abasirikare noneho bapanze imbunda ku misozi itandukanye bamaze kubegeranya muri icyo kibaya ni ikibaya kinini imbunda noneho zerekeramo akantu gato nshaka kuvuga batuverere n'amuciye mu ijambo navuga aho Nyamukumba ndashaka kujya nka se nkwakora description hatagira umuntu ajya kumva Nyamukumba ugire ngo n'ahantu hasanzwe Nyamukumba ni ikibaya hari n'ikibuga cy'umupira kuko ziko kera ikibuga bagishyiraga ahantu mu gishanga haterereye Nyamukumba ni ikibaya kiri hagati y'udusozi hafi nka tune Nyakabungo Gashike Nyarugenge narubona ahitwa Nyamukumba ni ikibaya ni umuhanda uca mu kibaya ku buryo n'udusozi twisegeye mbese tugose icyo kibaya ubwo bava kuri commune babarekeje mu iyo nzira noneho inzira zose zidaca Nyamukumba barazifunga umuhanda uzamuka mu burima ku isoko rya Kinazi bashyira abarundi umuhanda ujya Nyagahanga washyira abahundi kandi ubwo niko hepfo y'umuhanda habaga intera hari intera hamwe haruguru hari intera hamwe muri make badukoreye korodori bavuga ati ntimugende noneho baducisha Nyamukumba aho Nyamukumba mu icyo kibaya rero bari besta imbunda kuri buri gasozi bari bashyize intera hamwe kuri buri gasozi ku buryo umuntu uri bugire ngo arasa nk'uhonotse nk'uvamo barajya bamutema ubwo nisobanuye uko najya nkore description ya Nyamukumba yumvikane nk'ikintu cy'ikibaya kigoswe n'udusozi twinshi urakoze cyane iyo rero arakoze Alexi kuko ahasobanuye neza kuri utwo dusozi hari imbunda kandi imbunda ziremereye abazi iby'imbunda wenda twe ntituri abasirikare ntitubizi ariko imbunda yitwa mashini gani bazi uburyo irekura amasasu ni nk'imvura zerekezamo abantu baragwirirana noneho bamaze kubona ko ubona utapfuye yakomeretse ntagenda araho hasi ushoboye kurenga hakiruka impande n'impande baramutema noneho ubwo icyakurikiyeho Kagabo yari yamaze kugena ibitero biturutse impande n'impande Alex yigeze kubivugaho n'abanyabugesera baje gutanga umusada b'abarundi noneho ibikomeye binerekana ubukana bwa genocide nuko n'ubuyobozi bwabigiraga mu ruhare hari abasirikare bavuka muri kare ya gace k'iwacu bari baravuye mu kazi ka gisirikare aho kugira ngo bajye kurinda abaturage ahubwo baza kuba aribo bayobora ibitero byo kutwica ibyo bitero uko byari bipanze bumva ko bipanze gisirikare hari n'ibitero byari biyobowe n'abari abasirikare bo muri fare harimo nk'umugabo witwa Mukeragabiro w'inyabusunzu ndamuzi harimo n'abandi wenda naza kubagarukaho ariko urumva ni ibintu byari byateguwe muri ubwo buryo icyo kibaya rero noneho niho habereyemo iyo mperuka imbunda zirarashe noneho aba ugitera kuka waguye aho hasi wenda cyangwa waguye n'igihumure ugifite ubwoba n'isasu ryaba ritamufashe abandi bamugwiriye
hazamo noneho zantera hamwe zari zizengurutse zicoca n'imipanga n'amahiri n'ibindi kandi ubwo niko babivangaga n'inka yiruka bakayitema inka bayigabanaga igenda cyane ibintu twabonye baye muza agahoma mu bundi vuye kuri komine wekeza nyamukumba 2022 urumwe 2022 ubundi abantu bari kugenda bashobora no kugenda akagenda bakeya cyangwa bo bakoze strategy twajyana nka 300 ukabona nk'abantu barabahagaritse murajya he mujyanwe n'iki ariko bwari uburyo kugira ngo bagende bicuma begerana babe benshi begeranye wagera ugeze muri centre ya Kinazi handukata ahandi hari abarundi aho ngo twajya tubibutse ko abarundi aho hantu bari bahafite na bariyeri ijya ku muhanda wa Nyagahama habaga hari n'imbabura bicaga abantu bakabavanamo imitima bakayotsa bakavuga ngo yo wishe umuntu ukamuvanamo umutima ukamwotsa bituma uwo atazakumenya ngo ni igihango n'amaraso ye ntagusame noneho rero aho najya mvuge ko bagendaga batangira abantu kugira ngo begerane noneho bageze muri nyamukumbi bakoze akantu kameze nka sinye batera grenade urumva bagendaga bafata abantu babacuma biyegerana batera grenade nka sinye bagitera grenade noneho rero hahita haba ikintu kimeze nk'imperuka za mbunda zo ku misozi zirarasa batera izo bita za katiyusha nibwo twari tukizwe haba ibintu mbese umuntu wavuye nyamukumba mbese ni imana yonyine imana yahamukuye n'imana Theogene waruhari warukotsute niba ushobora kubitubwira wowe aho hantu wahivanye ute kuko ni ibintu bikomeye cyane n'umuntu utaruhari uko mwagiye muhavuga niyo misozi n'utayiza arabyumva ariko ni ibintu biteye ubwoba cyane ukomere cyane Theogene murakoze aho hantu kuhava nubundi uko mu kinyarwanda bavuga ngo ntabapfira gushira uko ibyo byose byazagaho hari n'imyumvire twari dufite bakavuga ngo baraturasa imyuka ariko abantu bagwirira n'abapfa tureba ukakomeza kwirwanaho wiruka na amahirwe twashoboye ukashobora kubameneramo kuko ntibari dufunge twese ngo badushobore jye nashoboye kubarenga harimo n'abandi bake twagiye duhita umwe ahitaho ndahitaha mu mashyamba ya Gashike n'ahandi tukabirinduka hejuru za Nyakabungo naho hari amabariyeri naho uhaci na onerga niko batwicaga umugenda n'usohotsemo n'ubundi babaga batwirukankana umwe bamutema bamugushaho udapfuye abandi b'inyuma b'intege wenda batiruka cyane bakaza bagasigara bamucoca abandi birukankana uri imbere gutyo byari birenze uko umuntu yabivuga ni imana yakomeje kugendana nawe kandi ikomeze kugendana nawe iminota n'amasaha bibana byo bitadukundiye ariko tuzongera twicare tuganire dukeneye amateka nk'aya ngaya abana bato yabakeneye kubyumva kuko rimwe na rimwe hari nababwirwa amateka atariyo abavuga amateka atariyo bagoreka genocide kubwa inyungu zabo mu minota mike yadusigaranye mu nkundire tuvuge kubire bana n'igikorwa cyo kwibuka abo batutsi bose bagiye bagwara baguye kuri komine ari nabaguye muri cyo gishanga ibikorwa byo kwibuka kuri inshuro ya 28 ntongwe ego Theogene urakoze mbere yuko tujya kuri cyo gikorwa unyemerere ntago mbatinza na amasegonda make ntabwo kugira ngo tujye twerekana n'abanyarwanda n'abatare n'abumva ya mateka ukuntu genocide yateguwe ntabwo twareka kuvuga ku mugabo witwa Nsabimana Jacques wari perezida wa CDR muri ntongwe icyo bacukuye ku rutabo nacyo ubwo ntitwakivuze ku rutabo n'ahantu icyo bakise CND rwari bagendeye ku aho kongoro y'inteko ishinga amategeko uyu munsi aho ingabo za RPF zari zaraje kurinda abanyapolitiki ba RPF bakise CND n'icyobo cyari gicukuye ukuntu nacyo uwo mugabo witwa Jacques yitwaga Pirato naho haguye abantu benshi bajyanaga Pirato mbere yo kwica umuntu yarabanzaga akamushinyagura yarabanzaga akamushinyagura cyane bita ngo intebe ya Pirato ubwo najya mu completement kuri icyo cyobo cyitwa CND abantu bose biciwe nyamukumba komine cyangwa akagabo burgomestri bakodeshejemo modoka yo gutunda abantu bose biciwe nyamukumba bakabavana nyamukumba bajyana muri cya cyobo cyitwa CND byumvikana ko bari barabiteguye bafite abantu tuzabicira hangaha ariko nyuma yo kubica tuzabajugunya hangaha ku cyari cyo twakuyemo abantu imibiri y'abantu irenga 60,000 yego Theogene icyo nashaka kuvuga ho icyo cyobo cyo bari barateguye nyine ni ibyereka ubwo ntituvuze na hitwe Rwanda ku rusengero rwa ADPR naho hari ibyo byari byaracukuye byose bagendaga barohamo abacu
mu buryo butandukanye byari byarateguwe rero kuko amasaha badushiranye nyine mwari buvuze kuri gahunda yo kwibuka tunashimira leta yacu uburyo idufasha gukomeza kubaka abarokotse genocide yakorewe abatutsi ndetse n'uyu mwanya mwanya duhabwa kugira ngo kuko burya tutibutse abantu bakwibagirwa kandi iyo twibutse natwe biratuvura kuko bituma twumva ko turi kumwe n'abacu iyo twagiye uzu mwanya wo kujya kuhataramira tugasubiramo ayo mateka tukabiganira bakiri bato natwe biduha kumva dukira ibikomere dufite twatewe n'ayo mateka mabi.